Hello, ladies and a few gentlemen. Yeah, harabago bacye badukurikira. But then ndabizi ko icano abenshi ni ladies na abakobwa na damo. So welcome. Nitwa Piscine, niba ari ubwa mbere, niba usanzwe reba videos zanjye. Thank you. Ngiye kubereka ukuntu nkora makeup yihuse cyane itangije iminota 10, iminota 10 ahubwo nari ni myinshi. No kuvuga ngo mu buzima busanzwe iyo ngiye mu mujyi iyo ngiye sano henshi ntago nkora full makeup ko ntago umwanya nabona pe so nkora makeup nk'iyi ni naturel nisizaga powder n'utundi tuntu duke andi bubereke yeah ubundi nka nambara wig murabizi ubu ngubu maze kubimenya wenda ko nkora wig so iyi ni wig manambaye ntago vraiment tugira umwanya wo kuba twakora ibintu byinshi cyane so iyi video it is sponsored n'ama videos yanjye yose by my wigs wigs zanjye nizo zinshoboza kuba nabakora nabereza video nziza nk'izi zifite amashusho meza kuko niko kazi nkora buri munsi so please muntezi imbere mugure wigs ni nziza nkingira na kari human hair na kabobu keza cyane nakabob keza cyane koroshye gafacamo icyuma ushobora guhindurira ibara gafite closure nziza afite no to baby hair fita marasta meza y'du très fin nabona ko abara ma très fin n'amabara meza mba naba yabashakiye amabara meza ifite gafile keza ifite closure ifite amareglage ni wig en tout cas yambere kandi ushobora kumarana igihe kirenga n'imyaka ibiri urabona ukuntu ingana ni amarasta meza cyane dufite amabara yose hari nk'iyi hari shokola ariyo muri bubone hari ya shokola ariyo ndi bikore video nambaye so yeah it's so beautiful ni très fin hose ntisobana ifite imisatsi ya mbere hari ama curls meza kuba naturalistas you know gute igira irende ryawe iminota ibiri please mbere yuko dutangira gukora makeup please ukore subscribe ukore share comment zanyu buri gihe maze ikeneye kugira ngo umenye n'ibintu nabereka mu minsi yindi yeah, let's start. Uyu munsi ngiye kwereka ukuntu nkora makeup nihuta. Muri iyi minsi sinzi niba ari uko wenda ari gukura nta mwanya umuntu aba afite kugira ngo rero uvuge ngo ugiye gukora full makeup ntabwo bibaho keretse ari nka wa munsi wumva ufite nk'ikintu cyangwa ngo ugiyemo ariko ubundi ikintu nkenera naga powder na kaka brosse kwasipuli ko gusokoza ingohe nka generatido shonze excuse me nagatsiro kumukara iyi ni shokola kana kumukara nkenera wenda aka lipstick shaka gukenera aka labelo cyangwa se lipstick ya kandi kabara cyangwa iyi ni utu lipsticks dufite amabara adakabije ya umuntu ushaka gusiga ku minsi isanzwe urabona aka ngaka ntabwo ari umutuku cyane gafite n'agatinti keza ni revlon iyi ngiyi ni milani satin ntabwo ari ni mate ariko itari ya yindi yuma cyane ni satin muraze kuyibona nimba isiga ya n'utu lipstick wenda ushobora gukenera aka lip gloss then hari mascara yo ku nizo ngohe ni bitike I think ni ingohe tuno two ku maso then hakenera na brosse nkoresha gusiga poudre iki ni ikintu nkenera ni udutishi koton ni ibintu bikeya cyane udutishi koton ni nko umwanya wo gusiga concealer ku ngohe
uraza kubona ukuntu dukoresha kugira ngo zijye ku murongo. So ya ni utu dukoresho twonyine ukenera ugakora makeup yawe kandi yihuse. Niba munaguhaye iminota itanu yo gukora makeup, ukavuga ati ndakora ndagenda kame ntasa nk'uko nakavuye gukaraba. So namaze gusiga amavuta yo mu maso, sunscreen, buri gihe ntabwo tujya kuzuba nta sunscreen dushyizeho. So ngiye gusigatiro vuba vuba. Hari video nashyizeho n'ubu nakonyashyiraho yo gusigatiro, niba uri mushyashya wayireba cyangwa se niba wanayirebye ushobora gukomeza ukabyiga. So ya tiro uyu munsi ntabwo turi we perfect, turagerageza gukora ku buryo ibintu byihuta. Ni uku nguku nsiga nuhura nanjye mu mujyi cyangwa ahandi henshi, ni gutya mameze. Ntago nkora full makeup buri munsi. Yep. Noneho niyo mpamvu ari byiza iyo wepiye ko ingoyi utazimaraho. Ingoyi ntibitsike ya hano ntabwo uzimaraho kubera ko excuse me, kubera ko uba ushaka ko uzagenda utasize ibintu byinshi. So ngiye gukoresha agatish coton muri poudre kugira ngo ngerageze guha definition ingoyi zanjye. So nakoresheje mbwa powder ita kandi birimo hano. Si nkuko nabibabwiye rero nta bintu birenze ukora ariko waca mu muhanda ya nuku nguku. Hama ubwo njye gusigana hano tiro nagusiga uyitsindagira kugira ngo idasiga byinshi, ubundi ukayigabanya kugira ingoyi zigerageza kuba naturelle. Tishkoto yacu ushobora kuba ugiye ku ishuri, ushobora kuba ugiye ku kazi, ushobora kuba uri umumama ufite ibintu byinshi ugomba gukora, nta mwanya vraiment wo kuba wafata amasaha menshi ukora makeup. So ya tiro irangiye, ngiye gusiga agapudre gake. Ni byiza kubanza primer ariko utanayifite. Uyu munsi nakoze ntayo mfite kubera ko hariyo abantu badafite primer, ariko iyo usize poudre utasize nyinshi nta kintu yagutwara ku mubiri, cyane cyane ko udasize foundation. Ni ukugira ngo utagenda uyaga, ukibuka gusiga ku matwi n'aha ku ijosi na ku maso ku
kugira ngo ugabanye ufite aka kabrosse biba byiza ugasigisha ku maso ko nkanjye hano akunze kuba hayaga ugasigama agapowder gake bona ko nta shadow turi bikoreshe wenda na hano ahantu nyine ubona hakunze kuyaga no munsi y'amaso ubundi ukarenzaho poudre yawe nkeya cyane urabona ko ni ugukoza mu voilà. Ikindi ngiye gukora ngiye gusiga ku munwa n'ubundi ndakoresha yatiro nakoresheje uyu munsi nagerageje ko dukoresha ibikoresho bike bishoboka so ni gukora contour y'umunwa puis ndakoresha ya lipstick naberetse oh nayifundikipfundu izamuye none asa nkiyangiritse ya nta yindi ndi bukoreshe nashaka gukoresha iyi ariko ndabona iyi ngiyi ari sawa so aka gatiro ugakoresha ku maso hano niba hari utundi tu penso bakoresha ako ngiye twinshi turandiza so ndakoresha iyi Davis nane juru ho gato agari eyeliner nagutsindagira ku jisho ko bishobora gutuma ingoyi zawe zicika zikavamo kandi atari byiza so ushobora kugira gutya kugira ngo katagaragara cyane then ndanywesha mascara ndayigabanya cyane kuko ntabwo mfite umwanya wo gusiga byitondeye so irimo kwihuta umaraho mascara kandi ugakoresha mascara itari amazi hanyuma ugasiga ureba hasi kugira ngo ubone ingoyi zawe neza je ne vais pas faire de gusiga mascara nkeya biranyorohera ushobora gusiga hasi ufite umwanya ariko utawufite my advice wabireka kuko wibeshye gato ushobora kurira byose wakoze bigapfa so ngiye gusiga gake hasi iyo ugiye gusiga hasi rero ureba hejuru ukareba utwe twahantu turi
ndabona ikiri nyinshi so ngegije kongera kwigabanya. Hama fate agapudre gake ucishe mu ngohe kugira ngo zidashininga byageze kuba naturel. Udafite ingohe nyinshi wasigatira nyine igaragara ariko ngiye kuba mba bafite ingohe nyinshi ndangira ngo itagaragara. Then njye nkunda gusiga ka lip gloss. Voilà, ningi make-up yihuse cyane ushaka kujya nantu henshi ntagira umuntu ubona ko wabyutse ugakaraba ugahita ugenda ubusa neza kandi nta bintu bikabije. Ikindi kintu nakongeraho rero ni uko iyi make-up kugira ngo ikunde kandi kubere urabona nta foundation nashyizeho kugira ngo ngire nk'inkovumisha cyangwa iki skin iragaragara uko imeze. Biba byiza iyo ukurikiza inama za skin care. Hari amavideo menshi nagiye nkora sizimi sinzi ikintu cyamfashe. Ok amavideo menshi nagiye nkora iyo ukuntu wakwita ku ruhu rwawe iyo ufite uruhu rukeye ugira confidence yo kuba wagenda nta kintu ukeneye guhisha ngo ushyireho concealer ko ari inkovu cyangwa se ibiheri cyangwa uruhu rwumye urabona ntabwo rwumye ntabwo rufite amavuta menshi so uba ufite confidence muri skin yawe bigatuma ushobora kugura ibikoresho bike mbabwiye nk'igiciro cya byose wenda ushobora kugira amatsiko iyi tiro igura 300 cyangwa 200 bitewe n'aho ugurira. Ni Davis, iyi ni number three, oya, numero 18, ari 18 ari na 3, Davis, na matiro meza. Hari brosse y'ibihumbi 5, abara ari set, muri Monaco Cosmetics baricuruza, ibiri mu tubrosse dutanu, igura 5, kandi ukagura icya 5, atish koto nawe utazigira mu rugo. Mascara Milanin ndumva ari 10,000, lipstick 10,000 na foundation ya 15. Ni amafaranga makeya ushobora gutanga ukagira utu make-up twiza n'iyi labelo ya FBI ibanza ari thanks ukagenda usa neza kandi ya murakoze cyane gukurikira video ukore subscribe please share wandike muri comment vlogs zigiye kuza. By the way, shout out to Robert D.O.P. Ni cameraman mwiza cyane n'umuntu umuvideographer wa mbere muri Kigali abantu bakurikira Simbi TV muramuzi n'ahandi henshi n'umuntu nyine ugira ishusho ya indi ya mbere urabona ko yatwapgradinze mfite amakuru mashyashya ngiye kuzajya mbahereza vlogs ni ukuvuga ngo video irimo ishobora kuba irimo iminsi itandukanye myinshi na activities zanjye zitandukanye kuko ntekereza yuko maze kugira community nita family murankunda ndabibona mukabingaragariza mukabimbwira muri comments no mu byinshi tuvugana so ndagira ngo ngume in touch namwe ku buryo muri activities za buri munsi dushobora kujyana tugakora video zindi zitandukanye na make-up n'imisatsi n'ubwo byose aribyo nkora ariko umuntu ni mugari hari byinshi ushobora gukora. Ikindi mbibutsa ni uko iyi wig urabona ni très fin ahantu hose irahari ni wigs nkora
nizo muterankunga mukuru wa video yanjye kuko niko kazi nkora buri munsi. So umuntu ushaka kugura wiga marasta nziza, urabona ukuntu tungana, urabona ukuntu iteye, ni nziza cyane. Ushobora kuyifunga niba udakunda imisatsi itendera. Hari izindi wigs nk'izi ibifite agafile, ifite closure nziza nziza cyane. So yeah, niba ushaka wigs, please contact me. Contact zanjye zihora ziri aho ngaho. N'ibindi bitekerezo byose ufite wampereza, follow me Piscine M kuri Instagram. Thank you.